Fanny. Sinakubwiye ko mfite fiancée? Si nguyu nakubwiye? Oya, ibyo ntabwo mbyitayeho. Bakongera bakavuga ngo zana kawana, zana kawana, zana kawana na ekotite. Uzi icyo bisobanuye? Bisobanuye ngo mabuja uri mwiza. Murakoze chéri. Siko. Ngiye gusura ababyeyi, nuko nshaka kubona wambaye ubusa. Muzanga mu rugo rero umuntu bari baramwishe. Suzugura chéri. Oya, ntabwo nagusuzugura. Fanny, ntawe urimo. Uretse se, uretse. Uri kunyumva neza? Ubundi. Amukuye he? Afite inyashi. Ese Marishi, ndatwara nzane telefone yonyine cyangwa nzane n'agasakane? La maladie d'amour dans les cœurs des enfants. Ngiye ngo nishe Fanny. Kandi ufite ikibazo mu mutwe. Nta kintu rero, nta kibazo kirimo. Fanny. Sinakubwiye ko mfite fiancée? Si nguyu nakubwiye? Oya, ibyo ntabwo mbyitayeho. Bakongera bakavuga ngo zana kawana, zana kawana, zana kawana na ekotite. Uzi icyo bisobanuye? Bisobanuye ngo mabuja uri mwiza. Murakoze chéri. Siko. Ngiye gusura ababyeyi,